Ndabutse neza. Uyu munsi nifuza kubaganiriza ku kunsanganyamatsiko ifite umutwe w'amagambo wanditse muri Bibiliya, wanditse muri Bibiliya mu Migani 23:7, avuga ngo uko umuntu atekereza ni ko ari. Mu by'ukuri koko uko umuntu atekereza ni ko ari, nuko uwo murongo mu by'ukuri utawuganisha aho ngaho, ariko nanone uwuganishije aho ngaho nanone ntabwo waba wibeshye ko uko umuntu atekereza ariko ari. Noneho ikibabaje cyane kurushaho si uko umuntu atekereza aba ari ko ari gusa, mu yandi magambo niyo karakteri. Uko umuntu atekereza bihita birema karakteri, usanga ariyo myitwarire agira, usanga arizo ngeso agira. Buriya ingeso z'umuntu na karakteri z'umuntu ziba zihuye n'uko atekereza. So ikimbabaza cyane si uko si karakteri ye gusa, ahubwo ni uko umuntu atekereza bimuremera isi abamo, bimuremera inshuti, bimuremera inshuti abana nazo, bimuremera amasirikonsitansi amubaho hamwe namwe. Ntabwo navuga imitekerereze y'umuntu ariyo isoko y'ibintu biba ku muntu byose, ariko nanone bifite uruhare runini cyane. Uko umuntu atekereza bifite uruhare runini cyane mu kurema isi uwo muntu abamo. Uko utekereza usanga ufite inshuti zitekereza zenda gutekereza nkawe, cyangwa se mutekereza kimwe. Nanone n'ibikubaho nabyo usanga bihuye n'uko utekereza. Ndavuga ko akenshi usanga abantu bahora mu kibazo cy'imibanire mibi, ndavuga relationships, imibanire mibi, uwo mwashakanye, inshuti, abavandimwe. Mushobora kugira imibanire mibi bitewe n'uko imyumvire, imitekerereze yanyu itari guhura, cyangwa se uko imitekerereze yanyu hari ahantu itari guhuza, hari ukuntu mudahuza, hari ukuntu mufite imyumvire itandukanye, bigatuma relationship ziba mbi. Ugasanga muri kurema, umuntu ari kurema imibanire mibi bitewe n'uko atekereza. Umuntu ashobora kuguma mu kibazo cy'ubukene, ndatanga urugero kuko nkunze kubivugaho, bitewe n'imyumvire, bitewe n'imitekerereze. Rero uko umuntu atekereza ntabwo aba ari uko nguko gusa, ahubwo nanone bimuremera n'isi abamo. Ushobora kuba uri umukene, uruhare runini cyane rw'umukene kuguma mu bukene ni imyumvire uko atekereza. Uruhare runini cyane rw'imibanire mibi y'abantu ni imyumvire, imitekerereze yabo. Rero usanga bifite ingaruka zikomeye cyane. Ibi ndi kubivuga mbizi, ifite ingero nyinshi, kandi izi ngero zirababaje, izo ngero nzibonaho uko ngenda ntera imbere, uko ngenda ngira imyumvire igenda ihinduka, niko mbona ko nagiye ngira ibibazo, nagiye mpura n'ibibazo bitewe n'imyumvire yanjye. Hari umuntu wavuze ngo buriya nta kintu kibabaza nko kutamenya. Kumenya, kugira ubumenyi, ugenda wunguka ubumenyi butuma uzamuka mu myumvire, ubuzima burahinduka. Rero bishobora kugora kumva buryo ki isi ubamo uyiremera isi ubamo. Mu yandi magambo, niba ubayeho ufite ibihe byiza, ufite urugo rwiza, ufite inshuti nziza, ufite ubutunzi buguhagije, mbese ubayeho ubuzima bwiza, ntabwo biza par accident. Yego, Imana itanga imigisha. Hari abantu basobanuye, hari umuntu wasobanuye ijambo ngo amahirwe cyangwa chance. Chance ngo ni opportunité ihuye na préparation. Donc icyo abantu bita chance ni opportunité. Nemera ko opportunité umuntu ayihabwa n'Imana, ariko nanone opportunité ije isanga witeguye, nibyo benshi bita chance, bita amahirwe. Rero kwitegura ni mu mutwe. Ugomba kuba ufite imyumvire mizima kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke. Byose bipfira mu mutwe. Iyo umuntu afite imyumvire mizima, iyo umuntu afite ubumenyi ndavuga muri mu ngingo zose, mu bice byose bigize ubuzima. Iyo udafite ubumenyi, umuntu ashobora gupfa azize kutamenya. Rero imyumvire, imitekerereze yacu ntabwo itugira abo turi bo gusa, ntabwo iduha karakteri, ntabwo iduha imyitwarire cyangwa ingeso runaka gusa, ahubwo birema n'isi tubamo. Mbo mu by'ukuri ntibigoye nubwo bishobora kugura umuntu kubona buryo ki imitekerereze ye ishobora kurema isi abamo, ariko nanubwo ntabwo bigoye. Uko umuntu atekereza akurura mu buzima bwe ibihuye n'uko atekereza. Ndabisubiramo. Uko utekereza bikurura mu buzima bwawe
ibihuye n'izo ntekerezo uri gutekereza. Niba buri gihe ubona ko wewe wavuke mu bukene ntibyakunda ko uzakira, ntibyakunda ko nta n'iwanyu wigeze akira, uko kuntu ukomeza gutekereza ibyo ngibyo urakomeza ukurura ubukene. Ntibyakunda kuva mu bukene ugifite imyumvire y'uko bitashoboka, byose bihera mu mutwe. Hari abantu barwara igihe kirekire bitewe n'uko batizera ko bashobora gukira, batizera ko bishobora kugenda neza. Ahubwo umuntu usanga ahora yiganyira, yewe mpora ndwaye, yewe mpora mfite ibibazo, iki kigwa ntabwo kizakira. Ugasanga iyo myumvire, iyo mitekerereze ahora agumamo ituma imugumiza muri bwa burwayi. Abenshi biranabica kuki, kubera ko atigera yizera ko bishobora kumera neza. Hari umuntu uvuze neza aravuga ngo buriya n'imiti baduha imyinshi ntabwo ari idukiza, ahubwo dukizwa no kwizera twashize muri ya miti. Kwizera ngo umuti nawuhawe na muganga ubizobereyemo ufite ubushobozi. Ikindi cya kabiri kandi umuti nahawe na muganga buriya ni umuti muzima uzafasha kubyizera byonyine watangiye gukira. Rero imyumvire itugiriraho ingaruka, uko dutekereza bigenda bikurura ubwo buzima nyine turi gutekereza ibintu binegatifu. Gutekereza ibintu binegatifu, ibintu bibi, niko bikomeza kuza mu buzima bwawe. Watekereza ibintu byiza, niko bikomeza kuza mu buzima bwawe. Hari umuntu wavuze ngo utekereza ko ntacyo yashobora buriya bafite ukuri, kubera ko bafite ukuri, kubera ko n'ubundi niko bitekereza ko atabishobora nyine ntabwo yabishobora. Kandi utekereza ko icyo kintu yagishobora cyangwa se yagira icyo ashobora, nawe bafite ukuri, kubera ko byose bihera mu ntekerezo. Reka ngo urugero, wenda wavuga uti kubera ko intekerezo zitafatika zitagaragara, nta kuntu wavuga ko zirema isi. Mbo intekerezo ni nk'uyu mwenda, ni nk'ayo maboko, ni nk'umuhanda ugendaho, ni nk'ama, ni nk'inyanja ujuriye buriya ziri fiziko. Intekerezo zirafatika nubwo utazibona, nubwo nta gipimo gihari wazishyiramo ngo ubone ko wazifashe, ariko ziri fiziko, ziri mu bintu sinzi ikinyarwanda nakoresha, ziri mu bintu byaremwe, ziri mu bintu bigaragara nubwo utabibonesha amaso. Reka ngo urugero rw'amashanyarazi. Amashanyarazi, electricity, ntabwo ari ikintu umuntu abona, nta n'imashini ihari ibona amashanyarazi, ariko ibyo amashanyarazi akora biragaragara. Amashanyarazi uyakoresheje neza akubyarira umusaruro, uyakoresha ibintu byiza. Iyo akoresheje nabi yakwica nabi. Ubwo ni urugero. Reka mbahe urundi rugero. Ubu ahantu niba ufite telefone uri kundeba cyangwa se kompiyuta cyangwa se ikindi kintu, iyi shusho n'aya majwi birakugeraho binyuze mu cyo cyitwa waves. Waves ni sinzi ikinyarwanda nakoresha, ni ikoranabuhanga ryohereza ibintu binyujijwe mu muyaga, binyujijwe mu kirere. Aya mashusho akugeraho anyuze mu makabure, anyuze mu nsinga zabugenewe, cyangwa se ashobora kugeraho anyuze mu kirere. Bivuze ngo aha mu kirere hari amasinyari, hari ikinyarwanda byagora kubona ikinyarwanda cyangwa ikirundi kibivuga neza, ariko ayo mashusho n'ayo majwi ni amatelefone abyuzuye hano mu kirere. Ibya interinete biruzuye mu kirere, mu mufuka wawe birimo, ahantu hose birimo, nta hantu meze bitari. Ariko kugira ngo ubibone ko bihari, bisaba kuba ufite igikoresho cyabugenewe kibipima, kibyakira. Niko n'intekerezo ziri. Intekerezo zirahari. Intekerezo hari umuntu wavuze ko ngo umuntu afite ubushobozi bwo umuntu atekereza intekerezo zigera mu 60% ku munsi, kandi ngo 90% ngo umuntu arasubiramo ibyo yatekereje ejo. Donc intekerezo nazo zirahari, zimeze nk'ayo mashanyarazi, zimeze nk'ayo masinyari, ahantu hose birahari. Niko intekerezo ndaba mu mutwe wawe niko ziri. Kugira ngo ubone ingaruka cyangwa se n'imbaraga z'intekerezo, hari abantu bajya bajya kwa muganga bakabwira ko umutsiko, udutsi two mu mutwe twaturitse bitewe no guhangayika, bitewe no gutekereza cyane. Ibaze intekerezo kuba zaturitsa umutsi ufatika, umutsi uri fiziko, ugaturitswa n'ibintu twita ko bidafatika. Buriya rero intekerezo zirafatika. Intekerezo ni amasinyari ari elektrike. Iyo uhangayitse ugira stress cyane, bishobora kukwangiza mu buryo bukomeye.
rero aya masinyare electrique buriya magnetic waves nta mu kinyarwanda byangora kubibonera igisobanuro ariko reka bivuye muri make nkuko nari nabivuze izo ntekerezo zishobora gukora ikintu zishobora guturitsa imitsi izo ntekerezo ziri kunyura muri uwo mutsi wawe niko zigenda zikurura ibintu bihuye n'ibyo uri gutekereza abigisha la loi d'attraction wenda bo barabivuga bakabikabiriza kuko bagira nabo batemera Imana ariko bafite ukuri ku rugero runaka rero intego yanjye ntabwo nigamiye kwigisha la loi d'attraction ntabwo nyemereje na ku ijana ariko aribyo nemeramo ariko icyo nshaka kuvugaho ni uko mu by'ukuri impamvu turema isi ni uko intekerezo ziri fiziko ku bantu b'icyongereza ngira ngo abakunze kunyumva bashobora kuba babyumva ndi kuvuga intekerezo ziri fiziko reka mbyitondeho ahangaha intekerezo ziri fiziko kandi icyo utekereza gikurura igisa n'icyo uri gutekereza reka wenda ushobora kuba ndi gukurikira uri umusore utazi hantu uzavana akazi ugashomeri muri kino gihe karakomeye karahari cyane guhora utekereza ku gashomeri utekereza ukuntu akazi kabuze utekereza ukuntu abantu bari guheza amashuri ari benshi cyane akazi katazaboneka kubihora mubitekerezaho ntacyo bigufasha ahubwo biratuma utinda muri iyo situation birakumara imbaraga zatuma ukoresha wakagombye gukoresha uri gushakisha buryo ki wava muri iyo situation gutekereza mu buryo buri negatif ntacyo bikumara gukomeza gukurura ibintu biri negatif mu buzima bwawe so faites attention navuga ngo itonde byitondere cyane unabyirinde cyane ngo utekereze ibintu biri negatif ngize imyaka 35 cyangwa se 40 sindashaka unyine byarangisha kuba agiye ntazigera ashaka ntacyo bikumara gutekereza ikintu kiri negatif ndabona urugero rwo muri bibiliya ko gineze na bibiliya nuze no kwigisha ijambo ry'Imana Yesu hari ahantu henshi atigeze akora ibitangaza bidatewe n'uko atashaka gukora ibitangaza bidatewe n'uko atarafite ubushobozi bwo gukora ibitangaza ahubwo bitewe n'uko abantu bari aho ngaho batamwizeraga ntabwo bizeye ko ashobora kubakorera ibitangaza reka mbaho urugero rw'umudamu ngo yari mugongo mbese yari afite amaregre yari amara imyaka 18 yaranze guhagarara ngo yari yaragiye mu bapfumu yari yaragiye mu baganga batandukanye byaranze ahubwo bakamaraho amafaranga kandi uko bamaraho amafaranga nako kesi nako ikibazo cye gikomeza kwiyongera noneho amenye ko Yesu aje muri karitsiye yari arimo amenye ko yari amaze kumva n'amakuru ye y'ukuntu agenda akora ibitangaza noneho we aravuga ati jye ningenda nkamukoraho byonyine ngakora ku mwenda we wenyine gusa ndabizi ko ndi bukire niko byagenze yacunze Yesu ari mu kivunge cy'abantu benshi we aragenda akora ku mwenda we byonyine uko yabitekereje niko byamugendekeye yahise akira Yesu abyumvise aravuga ati numvise n'indi nkozi yarabazabazabazi ntumwe ati n'indi nkozi wa Petero ukuntu Petero yishyira yahitaga avugira aho ngaho ati nawe urakabye tugira tugugonga turi benshi tukwitsiritaho tugira ngo tuvuge ngo ntitugukozeho twese turi kugukoraho ese ambwira ati ntabwo ndi kuvuga kunkoraho ibi byanyu muri kunkoraho gutyo ariko hari umuntu unkozeho ankozeho afite kwizera ku buryo numvise ari imbaraga zimvuyemo nibwo yahise ashakisha wa mudamu aravuga ati ndapfuye noneho nibye nihaye agakiza mu yandi magambo nakiriye ku mbaraga ntazisabye kuko umudamu yumvaga ati adakwiriye nta Yesu atamwemerera kumukiza aravuga ati noneho aranyica nibwo yamusobanurira ati nari ifite ikibazo kimeze gutya none nabigenje gutya nari nzi ko ndi bukire numva ko ndi bukore gusa nkahita nkira ariko noneho ni ukuri ngenzi uko ushaka ese aramubwira ati kwizera kwawe ndagushimye genda ukire icyago cyawe rero muri make icyo nshaka kuvuga ntacyo bikumarira gutekereza ibintu bibi negatifu nta kintu na kimwe ibyo bikumarira uretse gutuma ubitindamo bituma uhora mu cyo kibazo kigakomeza gakururuka kubera ko wazize kwizera nashyira mu buryo bwo gutekereza buri positifu gutekereza ko yego abari kurangiza amashuri ni benshi akazi karabuze niko bigaragara ariko niba karabuze wenda bikureba niba utizera Imana ushobora gutekereza positive ariko niba wizera Imana
hari imana ikreya inzira aho zitaba rero gutekereza negativement ntacyo bimara intego yanjye ni ugukomeza ukwereka ko by'ukuri nta mumaro birakwangiza byica ubuzima bwawe gutekereza ku kibazo uzagihoramo gutekereza ko mbese utakwiriye ibyiza reka icyo ngicyo nyongereho iki ngiki ariko ntanze urugero kugira ngo mwumve iyo umuntu asanzwe afite muri we gutekereza negativement yego hari abantu bateye ukuntu usanga bari positif naturellement asa nk'aho ari positif ariko abenshi usanga batekereza negativement ntiyigire abone kote nziza y'ikintu reka mbaho urugero nifashishe iki ngiki nifashishe aya mazi hari umuntu wasukira aya mazi wayageza ahangaha mukabipfa uziriki uzira ko ngo umuhaye amazi makeya kubera ko utujuje kubera ko umuntu ari negatif ikintu cyiza umukoreye ntazi kugiha agaciro nta mazi yari afite umuhaye amazi atarayafite kandi yamuhaye yari ayakeneye uriwe gushima amazi umuhaye atangiye gukomplaininga ngo ntumwujurije uyu muntu atekereza negativement atekereza mu buryo butari mu buryo bubi abona ibintu mu buryo bubiteka hakaba n'undi wahaye amazi akavuga ati wa urakoze kumpa amazi menshi ku buryo wenda kuyuzuza uracagashije donc we ashimye kumuhaye amazi menshi n'ubwo utayujuje nayanga y'umuhaye kubwo yacagashije nayo yumvaga atarabikwiriye donc yumvaga that is good ni byiza urakoze rwose Imana ngo umugisha umpaye amazi menshi hari ubonye ko hawe amazi make akaba n'undi ubonye ko ahawe amazi menshi rero ibi byose bikwereka imitekerereze y'abantu bamwe na bamwe kuba utekereza negativement ntabwo bivuze ko ukwiye guhora muri ubwo buryo ukwiye guhora muri iyo myumvire ntabwo ibibazo cyangwa se ama challenges tunyuramo ibibazo tugenda duhura nabyo ntabwo bibereye ku gutuma mu by'ukuri ntabwo uburyo bwiza bwo kubana nabyo ari uguhora twitotomba tubyitotombera nge ndaho urugero nge namaze igihe nigeze kubura akazi mu gihe cyari critique mu gihe nari ngakeneye cyane karabura ndashomera yari situation itoroshye ariko nayibonye mu bitangaza by'Imana yari situation bishobora kora ku muntu aho uratekereza ibintu binegatifu gusa aho uravuga ati noneho turapfuye noneho ndapfuye noneho kubera ko Imana yabigenje gutya kuko yabi ugahora witotomba byari bugende gutyo sinavuga ko icyo gihe kitigeze kibaho cy'uko nibaza n'impamvu k'ibintu byagenze gutya ariko nkibuka ingaruka zo kwitotombera icyo kintu cyabaye nkibuka ko nikomeza kubyitotombera mu by'ukuri ari njyewe ndikwiyica kubera ko intekerezo ziba zitekereza ibintu bibi zituma n'imbaraga wari ufite zigenda zigushiramo ntambaraga ushobora kubona zo kugira ikintu kizima wongera gukora kuko imbaraga ziri kumwe zigenda zikamurwa zimarwa n'ukuntu guhora bitotombera ibyabaye kubera ko nari nzi ijambo ryo kwizera kubera ko nari nzi Imana nsenga mu nyumba sinigize igitangaza ngo ufite kwizera cyane oya amasituasiyo akomeye nagiye nyabamo nk'isituasiyo yari ikomeye kuri jyewe ariko bihorana n'uko hamwe no kugenda niga nkamenya uburyo ki umuntu ashobora kuba muri situasiyo ikomeye nkamenya uburyo ki umuntu ashobora kuyibamo ntabone ikintu kiri negatifu gusa kuko nk'ubu ngubu ngo mfite akazi nta kibazo mfite ubu ngubu ariko situasiyo nanyuzemo hari ibintu byinshi yanyigishije cyane ku buryo navuga nti Mana warakoze kuyinyuzamo kuko iyo utayinyuzamo ntabwo nari kuba ndi mature ntabwo nari kuba nkuze ubu ngubu mu mutwe nk'uko bimeze ubu ngubu rero ntabwo situasiyo zose zitwa ko ari mbi ziba zi negatifu gusa hari ikintu cyiza kiba cyihishe inyuma ari nacyo umuntu utekereza positivement utekereza mu buryo bwiza aba akwiye kubonamo ikintu yego muri souffrance muri ibyo mibabaro icyo kintu cyakubaye cyo kibabaje ariko ntacyo bikumarira kubitindamo gutinda witotomba uvuga ibitagenda neza ntacyo bikumarira ntacyo bikumarira uretse kukwicira ubuzima uretse gutuma uhora muri ubwo buzima nyine nanone uretse gutuma ukomeza kurema ibintu biri negatifu gusa
rero imitekerereze yacu imyumvire yacu ituma duhora mu bintu bibi mu bintu bibi situation surimo situation yose irimo ushobora kuba ari uburwayi ushobora kuba ari ubukene ushobora kuba ari relationship ushobora kuba ari imibandire ya madamu cyangwa se umugabo wawe mbese itagenda neza ukomeza kwibona mu buryo bubi gusa nta kibi kumarire nta kibi kumarire uretse kukwangiza ubuzima bwawe gusa no gutuma iyo situation ikomeza ushobora kubitekereza mu bundi buryo noneho ushobora gutangira gutekereza mu buryo buri positif reka nguhe uburyo ki wabigenza ni uburyo nkunze gukoresha intekerezo buriya ushobora kuzibona ushobora kubona kuri gutekereza nabi pardon uburyo bwiza nabwo ngo technique nziza wakoresha buriya ukwiye kugira byibuze 10 minutes buri munsi byibuze 10 minutes yo kwicara ahantu utuje kubana b'Imana abantu basenga dufite ibintu byiza Imana yaremye ushobora kujya ahantu hari nature nziza ikintu nakunda kugikora muri situation kugira ngo Imana inyongerere imbaraga nongerwe kwizera nongerwe gutekereza mu buryo buri positif nakunda kubikora nkajya ahantu nkajya kureba nature nkirinda gukomeza ntekereza aho nkajya ahantu hatuje hari silence noneho nkirebera nature ibyo byanyongeraga imbaraga nkumva byongereye imbaraga bingaruye n'imbaraga noneho kino cya mbere ni silence kujya ahantu hatuje ashobora kuba ari muri chambre yawe ariko nakugira inama yo kujya ahantu hari nature mu biti ahantu ushobora kureba ibyo Imana yaremye ukabireba nanone udatekereza we gutekereza igiti kirebe ibyatsi birebe donc wiho umwanya wo kureba utuje utari gutekereza ibintu byinshi utari no gutekereza cyacyo cyose we ufata umwanya wawe urebe ibyo byiza Imana yaremye bituma muri wowe utangira gutuza usa nkaho wagira ngo n'amazi yabiraga yarashushe cyane utangira kumva none utangiye gutuza uzabikora byose uzahita ubyumva biguha umutuzo n'amahoro ukumva ugize amahoro menshi cyane ukumva uratuje cyane ukumva uraruhutse cyane iyo ni tekinike ya mbere noneho tekinike ya kabiri ni ukumenya ngo ntangiye gutekereza ikintu nabi ntangiye kubitekereza mu buryo bubi ntangiye kwitotomba ntangiye kwidoga mu kirundi ubushomeri ntangiye kuvuga akazi kazava hehe ako ukibona kutangiye gutekereza uko nguko ushobora guhita uhindura intekerezo ugatangira gutekereza noneho ibiri opoze y'ibyo ngibyo ugatangira gutekereza ibyiza uvuga ati ok akazi karabuze nibyo abari kurangiza amashuri ni benshi nibyo ku buryo n'amastaje nayo atakiboneka ariko ibyo byose nubwo bimeze gutyo njye ndabizi ko akazi kanjye gahari ndabizi ko kazaboneka ejo cyangwa ejo bundi ndabizi ko gahari kandi ninkageramo bizagenda reka mbitarushaho njye na tekinike ya gatatu dukunda guhindura ugatanga gutekereza ibyiza ariko noneho tekinike ya gatatu yo niyo bita visualization ni ukwibona uri wa wundi wifuza kuba we ni ukwibona uri gukora aho wifuza gukora ni ukwibona uri gukora ibyo wifuza gukora ni ukwibona uri kumwe n'umuntu umudamu cyangwa se umugabo wifuza ni ukwibona uri gusenga kuko wifuza gusenga ukunze Imana kuba byifuzaga ni ukwibona mu buzima wifuza ugatangira kwibona ubirimo deja ibi bintu ndabyibuka nk'ibyiga nk'ibisomaho natangiye kubishidikanyaho ariko nasanze buri muntu wese arabigira yabitekereza yabimenya atabimenya hari igihe byita kuri tuhagaze to the dream ni ugutangira kwimajina uri gukora ahantu ugatangira kwibona gutwara imodoka wifuza gutwara n'ibintu biba kuri buri muntu wese wenda bikakuba utari wabiteguye utari wabipanze ariko nyuma yuko ufashe igihe cyo gutuza ukajya muri silence ukareba ibyo Imana yaremye ukaruhuka ukaruhuka izo ntekerezo ziri negative nanone ukajya wirinda wabona ikintu kiri negative utekereza ibintu bibi bitangiye kuza ukajya ubisimbuza ibyiza nkuko nabahaye urugero rwa Yesu abatakije muri kiriya gihe bazize kutizera uwizeye we akabona uko bishoboka ko ashobora gukira yarakize kandi icyo gihe cya Yesu abamwikubagaho
babaga bari hafi ya benshi bafite ibibazo n'ubundi ntabwo bizigeze ntabwo bigeze bakira kuko batizeye ko bishoboka. Rero navuga ko kuri iyo tekinike ya kabiri, kwizera ko bishoboka, kwizera ko kazi ushobora kukabona, kwizera ko mariage yawe ishobora kugenda neza nubwo ubona bikomeye, byizere ko bishoboka, byizere, tangira kubona muri kumvikana, museka, mwishimye. Ibyo bituma bankuraje yo gukora ibyo wagombye gukora kugira ngo mariage yanyu izagende neza. Icya gatatu narivuze rero ni icyo ngicyo cyo kutangira kwibona uri aho ngaho, uri mu ngingo ibyo bifuza kuba urimo, rero bita visualization. Rero nuko nguko navuga ngo nuko nguko umuntu ategeka intekerezo ze. Mu by'ukuri intekerezo ni umukozi mwiza, ni tool, ni igikoresho cyiza. Intekerezo ni umukozi mwiza ariko ni n'umukoresha mubi igihe utabashije kuzitegeka intekerezo zawe. Rero ntatinze ntavuze byinshi, ndumva iby'ingenzi namaze kubivugaho. Umuntu nkunda, umuntu wese namwifuriza ibyiza, bijya bimbabaza kubona umuntu ari mu kibazo. Birambabaza kubona bisa nk'aho yabuze uburyo akivamo, uburyo agisohokamo. Birababaza, biri mu bintu bituma nkora amavideo ameze nk'ayangaya, amavideo yigisha ijambo ry'Imana, amavideo yigisha uburyo ki umuntu ashobora guhindura ubuzima arimo. Nuko mbabazwa cyane no kubona ibibazo biri hafi yanjye, biri iruhande rwanjye, abantu bafite ibibazo. Havuga nti uko ngenda ndwana n'ibyanjye mbivamo, nakwishima kubona n'undi wese nawe bigenda birushaho kuba byiza. Ariko byose bihera mu mutwe. Imana itanga opportunity, Imana itanga igufungurira imiryango, ariko iyo ifunguye igasanga wowe utiteguye ntacyo bikumarira. Rero kwitegura kwawe kwa mbere ni imyumvire. Naguhe urugero rwa Yesu ko abantu benshi bo mu gihe cye batigeze bakira bazira kutizera. Kwizera ni ukubona ko ikintu kirashoboka n'igihe ibintu biri kugaragaraho biri kukubaho ubona bisa nk'aho bikwereka ko ibintu bidashoboka. Kwizera kurenga ibyo uri kureba aha ngaha ukabona cya kindi ko gishoboka nubwo mu bigaragara wagira ngo ntibishoboka. Rero gutangira kugenga imitekerereze yawe, gutangira kubona ko birashoboka, birashoboka ko wava muri ubwo bukene bwa kuzonze bwa kwiciza butumye ubona ko ubuzima bubishye, birashoboka ko ushobora kubuvamo, ni ugutekereza ko birashoboka. Tangira wibone uko nguko wifuza kubaho. Tangira wibone niba warabuze amafaranga yo kwishyura inzu. Tangira wibone noneho uri mu nzu yawe wiyubakiye. Tangira wibone abana bawe batagifite ikibazo cy'imyigire. Nta muntu ntakwifuriza ko abaho aguwe neza, ntawe ntabyifuriza. Niba uri ufite uburwayi runaka, tangira wibone umeze neza. Tangira wibone uri kubaho noneho udafite bwa burwayi. Uko kwizera ko kurema isi tubamo, kandi uko kwizera kose uko kwizera gutewe n'ibyo dutekereza. Nta mpamvu rero gukomeza kuguma mu ntekerezo zitari intekerezo mbi zikwereka ko ibintu byose byarangiye, byabaye bibi. Ukwiye kwitoza gutekereza neza, ukwiye kwitoza kubona ibintu mu buryo buri positive. Ahasigaye none kubibona bituma none utangira kugira icyo ukora kugira ngo utere intambwe. Rero ibindi kubabwira byanditse mu gitabo cyanditswe n'umugabo yitwa Paul Coelho, yani The Alchemist. Nuba ntibutse izina rye neza, ariko iki gitabo cyitwa The Monk Who Sold His Ferrari. Iyi ni chapitre ya mbere avuga ku mitekerereze yacu. Rero buriya ntabwo nabitangira, ntabwo nabivuze. Umutwe cyangwa se intekerezo zacu zimeze ni nka jardin. Mind ni nka jardin. Ubwonko bugizwe n'ibintu byinshi, ntabwo navuga ko mind ari ubwonko bugizwe n'ibintu byinshi. Gusa imitekerereze yacu ni nk'ubusitani. Ubusitani iyo utabukoreye ngo utunganye, hameramo ibintu byose, hameramo ibitovu, hameramo amahwa, hameramo n'ibindi byatsi byiza. Wakorera ubusitani bwawe ukagenda uvanamo ibyo ngibyo bukaba ubusitani bwiza, utabukorera hakameramo ibyo bintu byose. Rero no mu mutwe wawe niko hameze, mu ntekerezo zawe. Ntukwiye kwemera ko hapfa kumera ikintu icyo ari cyo cyose kiri negative.
byatuma nkubaza nti ese intekerezo zawe wabuze ahantu ziva icyo nayo ni indi video nazagukorera kugira ngo umenye ibintu bi negatif byo ushyira mu mutwe wawe bigatuma urema ubuzima bubi rero ndasabira kumugira ndasabira umugisha Imana ibagirire neza Imana ibahe umugisha igufashe guhindura imyumvire bibiri twe uburyo bwiza bwo guhindura imyumvire kw'ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana ridushyiramo imyumvire mishyashya no kwiga ibindi bitabo byubaka bitabo byiza bikwigisha byigisha byubaka ubuzima bw'umuntu apana ibintu bigutera umwanya gusa rero mbasabiye umugisha ikintu umwitozo mu gukore ugira ibihe byo kuba utuje ibihe buriya no gusenga ni byiza kuko gusenga ntibisimbura kugira umwanya wo gutuza byita meditation hariyo meditation y'aba buddhiste akaba na meditation chrétienne meditation nababwiye ni iri chrétienne kubaho ku kwicara ukareba ibyo Imana yaremye iyo ni meditation iri chrétienne nzakora video ivuga kuri spiritual disciplines ni imyitozo ya gikristo harimo n'icyo bita meditation rero umuti wa mbere kugira ngo ukontrole intekerezo zawe ni ukora icyo bita meditation iyo meditation ni ukwicara ahantu ugatuza ukareba ibyo Imana yaremye ubwo ni uburyo bumwe icya kabiri igihe wibonye uri gutekereza nabi jya uhindura intekerezo zawe uzisimbuza ikindi kintu cyiza uburyo bwa gatatu tangira wibone wageze kuri bya bindi tangira wivisualize niba ushaka kuzaba umupilote tangira kubona uri gutwara indege niba ushaka kuba umuganga tangira wibone uri muri ibyo ngibyo navuze ko ibyo bintu abenshi barabikora batabizi batazi ko ari kubikora kandi bitwereka ko buri wese yabishobora kuko niba ubasha kwicara ugahangayika ukaganya ukagira gute bikwereka ko n'ibindi ushobora no kwicara none ugatekereza ibyiza Imana iguhe umugisha iyi video amavideo yose nkora nyakora kugira ngo akugirire akamaro bibaye ko ibintu ndikubwira utari ubizi bibaye ko utari uzi ko intekerezo zawe ziguhemukira iyo utekereza nabi iyi ni inkunga yanjye nguha kugira ngo ikugirire akamaro ishobora kuba byakugirira akamaro kandi bikugirira akamaro byanshimisha bigize icyo bindira ku buzima bwawe nanjye umusanzu wamo ni uko wa subscribing ukanda no kuri iyo nzogera kugira ngo ninkore indi video uzayibone Imana iguhe umugisha kandi umugire umunsi mwiza.